Erega muvandimwe barafinda. Karame karame. Rozabone barabujije amaradio gukandagira wawe. Yego yego bimeze bite byari bimeze bite byatewe niki? Bagafata abanyamakuru bara abanyakuri bakabafunga abandi bakabica. Yego yego barabafunze tekereza nkuriya wapfuye ejo bundi wireme niyuzi rwose ntwari John Williams yarapfuye none umubavu TV ari mu buroko Cyuma Hassan Diodone ari mu buroko n'abandi banyapolitiki n'abandi banyamakuru bose bari mu buroko nibo bari abavugizi ba rubanda nizo ntumwa za rubanda twagiraga mu Rwanda naha abandi baritinyira batinya ko bafungwa ko bakwitwa ko baburirwa irengero ko bameneshwa babaniganye ijambo muri make nta bwisanzure bw'itangazamakuru mu Rwanda nta n'ubwisanzure bw'abaturage kwitangazamakuru batuniganye ijambo komeza ngo tekereze yuko icyo FPR Rwanda nakitakizi abantu rero rimwe na rimwe bajya bantangaza umuntu akiyemeza kuvugira ibinyoma akiyemeza kuvugira ibintu bipfuye kandi akanabihagararaho arabona yuko ari ibintu bidashobora guhuza abanyarwanda akabihagararaho pe kumva yuko ngo ari mu kuri kandi n'inkotanyi ariyo nzira zikoresha kugira ngo abantu batazigira babona ukuri bakabasha kuvumburiza inkotanyi zikabazwa ibyo zakoze n'ibyo zikomeje gukorera abanyarwanda murakoze ku gitekerezo cyanyu mutanze isi yose iracyumvishe.